twitegure neza kuko vuba twenda kwimugwa igihe cyo kubaha no kwisi kirashize nimuhe neza imitima yanyu yomatane na Kirisito gakondo nziza twateguriwe nawe nima ze gutungana. Twongeye kubasuhuza mwese abaduteze amatwi mu kiganiro cyacu bihe tugezemo. Ni cya kiganiro mutegurirwa na bene so w'abagorozi bakora umurimo w'ivugura n'ubugorozi. Nge dukunda kukibanamo nkaba nitwa Niyo Byiringire Ernest. Tubahaye ikaze rero mu kiganiro cyacu, tubashimira umuhati mudahwema kutugaragariza, tubashimira kwitanga kwanyu kwa buri munsi. Ibyo ni ukugira ngo byibura turusheho gutera imbere, haba mu by'umwuka, turusheho gutera imbere, haba mu by'uyu mubiri, tumenya kwigirira neza, tumenya isi duhagazemo, icyatuma tugira umuryango muzima, icyatuma tumenya ubutumwa bwiza, tukamenya umurimo Yesu akorera umunyabyaha, tukamenya isano dufitanye n'Imana. Ibyo byonyine bijya bituma umuntu aba muzima mu isi, isi ikagira abantu bazima, umuryango ukaba muzima, itorero rikaba rizima, bitewe n'uko abantu bakomeje ibyabagirira akamaro. Ni muri ubwo buryo dukomeje kubashishikariza gukurikirana ibiganiro byacu, ndetse muduha n'inyunganizi ibitekerezo byanyu, turabyishimira. Ngaho niba nawe ari ubwa mbere ucyumvise, icyo wakora ni ugukora subscribe kugira ngo byibura ibyigisho bigiyeho ujye ubibona, kandi ugashishikariza n'abandi kubikurikira kugira ngo byibura byose bijye bitugirira akamaro. Insanganyamatsiko yacu y'uyu munsi rero, turaganirira hamwe akamaro k'ibumba ry'icyatsi kibisi. Ibumba ni rimwe mu byo Imana ijya yifashisha, cyangwa se ni mu buryo, ni kimwe mu byo Imana yaremye kugira ngo bigirire mwene muntu akamaro. Ariko ntabwo ari twe tubikoze gusa, ntabwo ari abantu babyuka ngo babyihimbire, ahubwo Yesu nawe ari mu isi mu murimo yakoraga, yari afite inshingano yamuzanye. Niyo mpamvu muri Matayo mu gice cyaho ni cya cumi yavuze amagambo akomeye mu gice cya cumi, aho yari arimo aha inshingano abigishwa be, ubwo ni abamwizeye bose kugeza aho imperuka izazira. Ariko ababwira ijambo rikomeye ngo nimugende mwigisha muti ubwami bwo mu ijuru buri hafi, mukiza abarwayi, muzura abapfuye, mukiza ababembe, mwirukana abadayimoni, mwabiherewe ubusa, namwe mujye mubitangira ubundi. Inshingano yacu nk'abantu bagomba gukorera Imana, inshingano y'abantu b'Imana, inshingano y'abantu bafite icyo bahamagariwe kugira ngo basohoze hano mu isi, icya mbere ni uko bakwiriye kumenya ko bakwiriye kwigisha ubutumwa bwa Yesu Kristo. Niyo mpamvu Yesu yarababwiye ngo nimugende mwigisha, ntabwo yarababwiye ngo wenda bazigisha ibyo bihimbiye, ahubwo yarababwiye ngo nimugende mwigisha. Bagomba kwigisha ubwo butumwa bumeze nk'ubwe, nk'uko yabivuze muri Matayo 24 ngo kandi ubu butumwa, uwo bwari ubutumwa busa n'ubwa Yesu, bwari ubutumwa bwo guhumuriza abantu bakongera bakamenya Yesu ntama w'Imana ukoreye ibyaha by'abari mu isi, bakongera bakamenya uwo ari we, icyamuzanye, bakamenya ko imigenzo y'amadini n'amoko ikwiriye gushyirwa ku ruhande, ahubwo bakigisha ubutumwa busa n'ubwa Yesu. Niyo mpamvu arababwiye ngo mukize abarwayi, muzure abapfuye, mukize ababembe, mwirukane abadayimoni, ngo ariko mwabiherewe ubusa, namwe mujye mubitangira ubundi. Ntabwo dusabwa kugira na kimwe dukorera, haba inyungu mu by'iyi si cyangwa se kwinezeza ubwacu, kwihimbaza, ntabwo ari inshingano yacu. Mu gitabo turifashisha cyitwa Tumenye Kwivura, ni volume yaho ya mbere, nge ndasoma kuri ako gasubi k'ibumba. N'uburyo bwiza cyangwa se n'uburyo Imana yaduteguriye kugira ngo byibura bizadufashe muri iyi mibereho yacu. Ibumba ry'uburyo bwose rifite akamaro, ariko cyane cyane iry'ibyatsi, cyane cyane iry'icyatsi kibisi, ryongera amaraso y'uburyo hafi ya bwose. Iryo bumba rifite umyunyu mwimerere, cyangwa se ibyo bajya bita mu ndimi z'amahanga seri minero. Ndagira ngo byibura tuvuge kuri izi seri minero kugira ngo mwumve uko iri bumba rikungahaye cyane. Iri bumba ry'icyatsi kibisi rikize ku munyu bita silisium. Uyu nguyu ufite akamaro cyane, itera imitsi gukururuka igakwira hose kandi igakorana, yakorohereza umuntu wavunitse, irinda ingingo kononekara, ikwiriye abantu bose cyane cyane abasaza n'abarwaye indwara z'amagufa.
ubwo iyo umuntu afite silisium muri we ntabwo akunda kurwara indwara z'amagufa ahubwo biramworohereza cyane imitsi igakura neza cyangwa se ikirambura neza kugira ngo itumanaho ry'umubiri rikore neza ifite kandi aluminium niyo yemera ubushyuhe ko bukwirakwira hose mu mubiri igahuza ingingo iyo umuntu atayifite mu mubiri amera nk'udafite vitamine ikizi bikomere bigaragara n'ibitagaragara itera umuntu amahoro yo mu ntekerezo no gusinzira neza irakenewe ku bantu bose ariko cyane cyane byihutirwa ku bantu bafite ingorane zo mu bwenge bafite ubwonko bujahagurika irakenewe cyane ku bantu bafite impagarara mu bwenge irakenewe cyane ku bantu bafite ubwonko bujahagurika niba ari wapanze ibingibi mu gitondo ariko ukabona wapanze ibindi niba wari ugiye ahantu runaka ari cyo ugiye kureba wagera ku isoko ukagura ibyo utateganyije ubwo izo mpagarara nuko abantu babakeneye iyi uyu munyu mwimerere wa aluminium reka tuvuge kandi umunyu wa magnesium koko nawo iribumba ry'icyatsi kibisi riwukizeho iyi magnesium ni ishinzwe kurema urunyuranyurane rw'ingingo ziba mu muntu irakenewe ku bantu bakunda kubabara mu ntugu no mu mugongo itera amagufa kujya kuri gahunda niyitera ingingo guhumeka neza amavuta n'isukari bikwirakwira mu mubiri neza iyo umuntu abuze magnesium mu mubiri we uruhu rwe rurasaza kandi rugasaza ubusabusa ndetse rukagira amabara rukuma inzara zigacika ubusabusa amenyo akoroha indwara z'amenyo zikamufata vuba ibinyigisha bikoroha cyane umusatsi ukoroha kandi ugapfuka ubwo namwe murumva ko kubura uyu munyu wa magnesium ni akaga ndetse ni ingorane rero birakwiriye kugira ngo byibura uyu munyu wa magnesium abantu bawubone ariko bawukomoye mu ibumba ry'icyatsi kibisi rero iri bumba ry'icyatsi kibisi tugeze kuri uyu munyu wa magnesium uyu muntu wubuze ahorana ikizungere n'umunaniro ibinya ibintu bijagata mu ngingo inyama zikamererwa nabi irakenewe ku ngingo zose cyane cyane mu tugingo duto duto two mu mutwe kuyikoresha buri gihe ishobora kuvura kanseri magnesium yo mu biribwa ishobora komerera nabi umuntu urwaye impyiko ariko magnesium yo mu ibumba ry'icyatsi kibisi ntakishobora gutwara umuntu urwaye impyiko ubwo murumva ko iri bumba ry'icyatsi kibisi nubwo magnesium ikenewe mu mubiri ariko hari uburyo bwiza abantu bashobora kuyibona cyane cyane ku ikomotse mu biribwa wenda ku muntu urwaye impyiko nawe akwiriye kubimenya yakwifashisha ibumba kuruta kuyikura mu byo kurya bindi reka tuvuge kandi ku munyu wa calcium kuko calcium nayo ikungahaye ifite icyuma ari umubiri irakungahaye ariko nta handi wayibona bona nubwo iboneka no mu bindi ariko no mu ibumba ry'icyatsi kibisi ibonekamo iyi calcium ikoresha ingingo zose z'umuntu igakoresha amara neza irema amagufa ituma amaraso aremera ifasha umwanya wa kabiri mu gutunganya imibereho y'umuntu ibumbabumba uruti rw'impagarike y'umuntu yose niyirema ibintu umuntu ashobora kureba itera amakakama akorera mu ngingo gukora neza niyituma ingabo cyangwa se abasirikare b'umubiri bagwira kandi bagakora neza calcium niyo yubaka inyama z'umutima magnesium na calcium bihuriye mu muntu bituma impagarike y'umuntu ikora neza iyo ibuze mu muntu ararwara akarwara indwara z'amagufa ndetse amagufa koroha agakomangana ibuze indurwe kurenga urugero igatera umutima gukora neza ubwo namwe murabyumva ko uyu munyu wa calcium udufitiye akamaro dukwiriye gukundira ibumba ry'icyatsi kibisi kuko ryadushoboza reka tuvuge no kuri ibi ubu butare cyangwa se ibyo bajya bita feri mu ndimi z'amahanga nayo iboneka mu ibumba ry'icyatsi kibisi itera guhumeka neza umwuka mwiza ugakwirakwira mu maraso niyo ituma inyubakamubiri ziremeka neza irakenewe kandi ivura rubaga impande kandi niyo yongera amaraso akennye irakenewe buri munsi mu mubiri w'umuntu iri bumba ry'icyatsi kibisi rikize kuri fosifore kuko nawo ni umunyu mwiza utera umuntu kuba neza itera guhuza ndetse no gukururuka kw'ingingo ishinzwe umurimo wo gukwirakwiza ibikenewe no gusohora hanze ibidakenewe ubwo dukwiriye kumenya ko uyu munyu mwimerere nawe ufite akamaro kandi gakomeye umuntu wese akwiriye kubigambirira kugira ngo byibura nawe abe awufite niyo kandi ishyiraho imfatizo z'ingingo irakenewe cyane igihe umuntu arwaye indwara zo mu muhogo cyangwa se ku mihango y'abakobwa iryana
mu birebana n'ibyare ry'abagore fosfore ni ituma intango y'amenyo ikomera iyarindishije ibara ryera cyane cyane iri bara ryera niryo cyane cyane rifunitse amenyo irakeneye ku bantu barwaye indwara z'amagufu reka tubabwire ngo iribumba ry'icyatsi kibisi kandi rikize ku munyu wa sodium sodium ni umunyu mwiza ushinzwe gukamura ingingo z'umuntu zose iboneza inzira zose z'amaraso maze iyi myanya igasohoka mu mpyiko uwo munyu ushobora gusohoka mu nkari mu byuya cyangwa se mu marira iyo ubuze imitsi ishinzwe ku iyo ibuze imitsi ishinzwe kusohora itabikoze umuntu atangira kubyimbagirana iyo ubuze mu muntu arihagarika akaribwa cyane cyane akihagarika amaraso reka tubabwire ngo iribumba ry'icyatsi kibisi ni ryiza dukwiriye kurikunda kuko ridufitiye akamaro reka dusoreze kuri uyu munyu mwiza bita potassium nayo iboneka mu ibumba ry'icyatsi kibisi iboneka mu bwonko mu mutima no mu bwonko bwo mu bitugu bubereho guhuza umutwe n'igihimba ubu bwonko ubwo bita mu ndimi z'amahanga bilberachidie rero umuntu akwiriye kubimenya uyu munyu ushinzwe kurema imisemburo ishinzwe gukoresha impyiko neza no gusanura uduti duto duto two mu mubiri nugeze umwuka mwiza mu mutima iyo ubuze mu mubiri utagahunda yongera uburumbuke mu mubiri inyubaka mubiri ugakomeza inyama n'imihore urakenewe iyo ushaka kuvura umuntu uryoherwa utaryoherwa cyangwa se uhora wijimishije intekerezo rero iyi myunyu mwimerere imaze kuvugwa yose iboneka mu ibumba ry'icyatsi kibisi ariko kandi dukwiriye kumenya ko iri bumba ni Imana iritanga yariremye kugira ngo rizagirire mwene muntu akamaro reka buri wese asabire mugenzi we reka twese dusabirane kugira ngo mu byo tubamo bya buri munsi uko tubayeho uko turiho byose turusheho kugira byatugirira akamaro bizatume tugira umusozo mwiza buri wese abyifurize mugenzi we mu izina rya Yesu amen Nimureke twitegure neza kuko vuba twenda kwimugwa igihe cyo kuba no kwisi kirashize Nimuboneze imitima yanyu yomatane na Kristo gakondo nziza twateguriwe nawe nimaze gutungana